Ako Nyagahene, usi wa murumuna wawe bita Sentama. Imirimo yabo rero kuri iminwa harimo gusa, wagize ukavuga ngo ni ababesita, ababesita. None Biki? Se urabona ari umugabo? Ngo ni umugabo. Uyu se ni iki? Hanyuma Prudence se Yambara gute? yambara Ese cyangwa ubundi izi Prudence zivanye he? Mwabikoze, mwabikoze. Nabisanze aha. Byararangiye. Oya, Byararangiye. oya, nabisanze aha oji, nabisanze aha. Mujye mureka imitware. Ako, reka Iriya mubwire. wayisanze. Yewe, jye nijyamana n'abagabo pe, ntabwo Abagabo. ntabwo njye najyamana n'umukobwa. Niba ari umukunzi wawe, ntabwo nari mbizi. Niyo nawe wayisanze hano? Ikibazo kimwe nanjye, sibyo? Yes, reka ngushimire cyane ukomeje kudukurikira, ukomeje gukunda ibiganiro byacu ducisha kuri Sentama Show. Hanyuma rero muri aka kanya murabizi ko uyu musore Sentama tumaze iminsi tumushyigikira mu bintu byinshi bitandukanye, haba gukina filime cyangwa se ibiganiro. Ariko kuri uyu munsi yavuze ko yampamagaye, ampamagara ari kumwe n'umuvandimwe we. Umuvandimwe we ni umwe mu bantu mwakunze, bamwita Nyagahene. Ngira ngo murabona ni abagabo babiri turi kumwe hano. Bimeze bite? Sawa, papa. Hanyuma rero nari ndi kubwira abantu badukurikiye, Sentama afite ubukwe muri iyi minsi, ariko nanone mumpamagaye mumbwira ko ngo umukunzi we Ntabwo nkora. umukunzi we ngo ari kumuca inyuma, ari kumwe na wa musore bita umutinganyi. Ntabwo nkora. Urumva sasa, abantu badukurikiye, nagira ngo tugende turebe mwebwe ubundi ahantu ari murahazi, murahazi? Batubwiye ko ari ahantu mu rutoki, ntabwo nkora jyewe. Okay, aho hantu murahazi se? Ibyo ari kumbwira ngo turakora ubukwe, muvandimwe wanjye, ntabwo nkora jyewe. Murahazi se tujyeyo? Turahazi. Okay, twagiye. Turahazi twese. Guys, tugiye kujyayo. Ntabwo Tugiye nkora. kureba uwo mukobwa koko, uwo mugeni Ntabwo ari kumwe nkora. n'uwo mutinganyi. Ibintu uri Mwebwe kumbwira ngo ndakora ubukwe, ntabwo nkora. Ariko se urabizi neza ko bari kumwe? Bari kumwe, bari kumwe, bari kumwe. Si njye Kuko jyewe wamubwiriye se? None se Njyewe amakuru ubwanjye. yahagazeho neza? Njye umva, tugende turebe. Ntabwo nkora, sibyo? Okay. Nzashaka undi cyangwa nzakunda undi, ariko jyewe njye nta bukwe ndi bukore. Twagiye, tugende, nta kibazo. Ntabwo. Tugende. Sentama, twumvikane. Ntabwo ndi bukore, ariko Iyo murambikubwira ukagira ngo ndakubeshya. umbwire ko ntabwo nkora, ntabwo ndi bukore jyewe, sibyo? Njyewe mumpamagaye nari ndi no mu kazi, nta nubwo nari nzi ko We, ntabwo nkora, dore bari muri iki kigo aho ngaho. Mo hano gutya. Ntabwo nkora. Ah, urutoki si uru. Ni urungu, ariko ntabwo ndi bukore. Urumva? N'imyenda mwakodesheje, ibintu byose mwakodesheje, n'imbora n'inkwano z'abandi, ntabwo nkora. None wowe ukumva ko ari njyewe munyamafuti? Ntabwo ndi bukore. Ubundi wagiye kurya inka y'abandi ushaka iki? Inkwano z'abandi waziri ushaka iki? Ntabwo nkora. Kandi ikibazo cyanyu Ntabwo ndi bukore. None se ko mutangiye gusakuza kandi muvuze? Ntabwo bari hano. Eh? Ntabwo bari hano hepfo. Ntabwo bari hano. Bari mba haruguru aha. Oya, baburetse. Ubundi uyu mwana byose niwe ubizi. Biki? Nta bantu ubonye babiri Uyu mwana ngo batambutse bamubwiye gute? angaha cyangwa Bakubwiye batambutse gute? angaha? Baciye bambwiye ngo bacungire, bagiye kuganira. Ubacungire, bacungire iki? Eh? Bagiye kuganira. Baganira he? Okay. Ntabwo mba ndaha. Ubu uri ahangaha. Noneho baciye hehe? Okay, guma ahangaha, nta kibazo. Guma bategereje, guma bategereje ikintu nkubwiye cyo. Icara aho ngaho, icara aho ngaho. Aha basi, sibyo nakubwiraga, sibyo mbivuga jyewe, bivuga ngo aca inyuma. Dore ngaba hano, ngaba hano, dore ngaba. Ntabwo nkora. Ni ikihe kibazo? Sigeze na Prudence baranabirangiye. Oya, ntazihari. Iyi Prudence iramara icyanga. Izihe se? Ibi Murajya gukora ibice akanya. Twabisanze hano. Araguhendesha fanta. Sinakubwiraga. Araguhendesha fanta. Ese ko ari besto wanjye, ko ari umukobwa mugenzi Besto, wanjye, ni ibiki? Hanyuma Burarirwa mfite umbwira ko kano gafanta kamanje. Ko twasohotse se? Reka reka, barabeshya. Oya, barabeshya. Barabeshya. Ese ko Ahubwo se ndebera umutinganyi, umuntu ufite amaherena mu mazuru. None se ko ari besto wanjye, ko ari umukobwa? Ariko ababesto b'iyi minsi tuzabagire gute? Ako, Nyagahene, usi wa murumuna wawe bita Sentama. Imirimo yabo rero kuri iminwa harimo gusa, wagize ukavuga ngo ni ababesita, ababesita. None Biki? se urabona ari umugabo? Ngo ni umugabo. Uyu se ni iki? Hanyuma Prudence se Yambara gute? yambara Ese cyangwa ubundi izi Prudence zivanye he? Mwabikoze, mwabikoze. Nabisanze aha. Byararangiye. Oya, Byararangiye. mwagiye Oya, ngo ntabyo nabisanze aha oji, nabisanze aha. Mujye mureke imitwarire. Ako, reka Iriya wayisanze. Yewe, njye nijyamana n'abagabo pe, ntabwo njye najyamana n'umukobwa. Niba ari umukunzi wawe, ntabwo nari mbizi. Niyo nawe wayisanze Wabaze ikibazo kimwe nanjye, sibyo? Kuvuga ngo ntabwo wari uri kumuca inyuma. Mujye mureka kubeshya, Iki mujye kintu mwemeza cyatumye kamwe. muza ahangaha mu rutoki, kwihisha ahangaha. Iyo mujya aho abantu bababona. Niba uyu nguyu ari umukunzi wa Sentama, uyu mugoroba tukaba twasohokeye hano, murabona ko twari twicaye turi kuganira. Turi kuganira kuri ibi. Ndagira ngo usubize inka natanze, usubize inkwano natanze, njyewe n'umwanya natanze, njye ni naterese uyu mugabo. Reka nkubwire mani, wa munyamakuru, sinzi hano bagukunda. Yewe Sentama, urabizi ko twari dufitanye ikibazo n'ubundi kuri mukuru we bita Bana mu maso, shyira kuri iyo kagera ngo ni umukobwa, ngo ni abakobwa ngo basohokanye ra. Ni umugabo barabu. Gusa njyewe None rero mwakubu. Ntabwo umukobwa ngo kuki yumvikira. Ako umukobwa uyu muntu ni umukobwa ahangaha. Wowe umukobwa navukanye urumuri za kigore. Ubu ntabwo ari ubwabo. Ubu ntabwo ari ubwabo. Ariko navukanye urumuri za kigore. Ubu ntabwo ari Umugabo ubwabo. yambara ikanzu akimakiye, ako mwagiye mureka Uyu ni umugabo, uyu ni umugabo, ntabwo ari umukobwa. Uzi twiganye guhera Okay, primaire, reka dukore aho twumva. n'ubu besto wanjye. Reka dukore aho twumva. Reka dukore aho twumva, tureke ari umuntu. Reka nkubaze sister, reka Sheri, wagiye ureka. Nkoreho Wewe yumve. ufite amabere we ari he? Amabere ari hehe? None se hari umuntu mu maso agira amabere angana n'ayo? Ari hese nyine amabere. Nakora iki kwiga nk'abakobwa ariko? Ese ubundi wowe wa Ndebera. mukobwa we, wowe ko wavuye mu rugo uzi ko ufite umugabo mugiye gukora ubukwe, Ntabwo waje ngora. kwicara muri uru rutoki? Ntabwo Hano muri twakuri. Jewe umva nkubwire rero ikintu cyanzanye hano. Njye naje kuganira na besto wanjye. Banasohoye. Banasohoye mu bukwe. Yacu yangiriye sha. Banasohoye. Niba uzanyambarira mu bukwe, si dufite turi kuganiraho, ni besto wanjye. Oya, niwe ababesta, Ubwo bukwe nubukora. Nubukora. Oya, ntabwo nkora, ntabwo nkora. Kubona mbivuyemo. Baga wifashe. Numvaga muri no kumbeshya ko mwampamagaye. Singaha Baga Wifasha wifashe. bisanzwe, Oya, nzi ko oya. ari ibintu Baga wifashe. Nimba arahisemo umutinganyi, Njye mugumane. ni umutinganyi se umukobwa? Kora wumve ko atari umuntu w'umugabo. None se biri Njye nta gitsina. Ubu se urabona afite iki? Reba aka kaguru kawe, urebe niba Aha, reba. Mbese warebye we? None se urabona gacobo Utanyambura. Umusumari ahubwo, nta nubwo ari umugabo. Namwe mwiza. Njyewe ndi imifuka ndi bashyira mu isombe. Ni imifuka. Ariko wa munyamakuru, umukobwa nari nzi ko njyewe ari umugabo. Ariko Wamumbarije. wowe ni gute? Ubundi banza udusobanure, uri umukobwa cyangwa uri umugabo? Yewe, ndi umugabo wavuganye urumuri za kigore. Uri umugabo. Eh. Hanyuma ntabwo wambwiraga ko nguwo ari umukobwa. Ntabwo wambwira ko ari umukobwa uyu nguyu. Asobanura. Abaye umugabo ate? Abaye umugabo ate? Eh, Abaye umugabo ate? Reka nkusobanurire. Gusa abaye umugabo ate? navukanye horomoni za Ko kigore. yavukanye horomoni za kigore se? Eh, Ah, ufite ivi na ivi noneho. Njye byose nabifite. Ivi na ivi Eh, ndatera nkanaterwa, ni bisex. na rukara. Eh, Reka reka. ni ukuri kw'Imana. Sister, Besto nawe rero uzi ko uri umukobwa buriya, reba Ariko imyaka besto, yose besto ni ukuvuga tumaranye. iki wowe? Basi ufite ivi na ivi. Basi ufite rukara. Ukorera umutwe ugire gutyo urebe. Reberaho Oya, gacobo. none se urabona iyi Ntabwo misatsi yanyambura mbese- imyenda. Ibi ntabwo bishoboka. Nawe ajya yigire reka. Mbese iyo njya ngira. Reka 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 reka. Basi njyewe ikintu njye nakora muri aka kanya Oya, ni uko wenda uransubiza. niba ari umukunzi we. Oya, uransubiza, oya, oya, uransubiza yanjye, oya, uransubiza yanjye, ntabwo Mbese byemera. urakundana n'uno mugabo? Oya, Urakundana nsubiza ko inka wowe ntabwo zanjye. twunanura besto None se wanjye. wowe Oya. buretse wowe ukundana n'uyu mugabo? Ntabwo ndi umugabo wa gicucu wagewe. Ariko Njye ntabwo ndi umugabo wawe. wowe. Ndi umugabo wa gute njyewe uryama n'abatinganyi? Uyu mugabo ararwana. Oya. Ararwana. Njye ndi umugabo wa gute njyewe umbwira ngo kandi ukunda n'abatinganyi? Njye ntabwo nkundana nawe. Okay, reba imisatsi yikoreye aho ngaho, reba imisatsi. Ahangaha muri gukora iki? Turi kuganira Eh, turi inama inama y'ubukwe. Inama y'umuryango zibera aha ngaha wowe. Njye ntabwo bazantumira se, ntabwo njye azantumira. Agutumira. Ahubwo umva. Ahubwo unahageze twabipfa. Mwese muri kumwe ngo uko Oya. bwawe urapfa. Yewe nabanje nguha amahoro, naguhaye amahoro. Nkubwire. Uriya gahene mukuru wawe. Nta, umva nkubwire. Reka mbabwire. Ubukwe bwapfuye kera cyane, kandi ni wowe nyirabayazana, wowe. Wowe, wowe, wowe. Njye ntabwo ndi nyirabayazana kuko njye turi Wagenda. kuganira na besto wanjye. Nutera umwaku. Ariko yaragiye guhaguruka. Oya, naratera umwaku, naratera umwaku. We, nutera umwaku. Buretse gato. Naterwa, asubiza yanjye aho. Wabonye. Bivuga, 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 bivuga. Eh, turi abakobwa. Ndebe, ibi ni iby'abakobwa. Ibi ni ibya yewe we. Turabona Byandi hagati. Ndebe, ni ibya ibyacu twese. Basi. N'umutinganyi. Bareke twigere. Ako ubutinganyi. Ako abatinganyi. Ubukwe burapfuye. Ako wamya. Cyangwa cyo mubwiye cyo. Wacunze nabi, ushatse washishoza ugahomoka. Homoka urebe uyu ni umugabo ntabwo ari umukobwa. Ni umugabo. Ariko umugabo wo kubita umukobwa. Vana mu maso, vana mu maso. Reba hano, reba aha. Ibi ni ibiki? Ni n'umuvandimwe. Ntabwo se umuntu aba afite ubwanwa ari umugore? Ubwanwa ufite urihe? Kora urebe, kora urebe. Oya, ikintu nkubwiye. Guhera uyu munsi, nimero yanjye isibe, ntuzongere kumpamagara n'umunsi n'umwe. Ahubwo umva. Gumana n'iyo ngegera. Ndarubasabiye. Kigali. Muragapfa. Muragapfa. Umuntu muzapfurwa mwagapfuye mwagahambamwe. Gatu ababeso mwagahamba mwabeso. Umva reka nkwereke basi reka ngwino basi mugendane mugende kwiyunga. Icare nawe ubimbwire. Ndabavumye. Mbwira ukuntu bari Ngwino haguruka kunserereza. ndabikubwira. Ndabavumye. Oya, buretse banza umbwire ukuntu uri kunserereza. Ntabwo ubona ndi umukobwa wowe, kubera iki bari kuvuga ngo uri umugabo? Ubundi dushingiye ku Yewe kinyaranye. igihe cyose tumaranye. Banza nawe umbwire, buriya bambwiye nabi nawe Nyine unyicira ubukwe. oya buretse wihubuka. Njye nta mujinya ngufitiye. Urabizi duhura ko njye nawe nakubwiye ko naguhumuriza kigore, ariko ni nk'abagabo. Kuba mfite ubwanwa rero ntabwo bivuze yuko njyewe naje kugusambanya, ahubwo naje mu buryo bwo kugira ngo nganire nawe, uri kungisha n'inama ku bukwe bwawe, ariko Nyagahene Bariya barakuzi. n'uriya mugabo Bariya abantu barakuzi. Sentama, bose dufitanye ikibazo, kuko njyewe nigeze kuba ndi mu rukundo n'uriya mukuru we bita Nyagahene. Niyo mpamvu rero ahise arakara. Windenganya rero, ntabwo nari nzi ko Ntabwo baza kukubarisha twigendere. inkuru gutya basakuza. Reka nkubwire. Reka tugende tujye kumushakisha. Ubucuti bwanjye nawe burangirira ahangaha. Niba ari imikino utanirangiza ngo unambwire ngo ugumane ibyawe, ntituzongere no kuba inshuti. Kumva asamugani nanjye nkabona akaguru keza ufite, amabuno nk'aya yanjye ufite, kuki wowe ntabwo ufite? Kuki ntabwo ufite? Ntangiye kugukemanga. Wabona ibyo bambwiye ari byo? Wowe ngwino twigendere. Wabona ibyo bambwiye ari Nyine byo? buretse. Ndakura. Wabona ibyo bambwiye ari byo? Ndakura. Wihangane twigendere. Kuba besto wanjye. Genda, ndakunga nawe. Kuba besto wanjye ndabirangiye.